ntago ndi butinde nubundi ndi ahubwo no kwaje nta nisoni ngira ugihari nta mpamvu yo kugira ngo ngire isoni ariko nyine ntago ndi butinde nari nyize hano gusa kugira ngo ibyo nakubwiye mbisohoze mbikwereke hanyuma indangiza nigendere nta kindi ntekereza ko uko iminsi ishira ibintu umuntu arabimenyera hari ibintu biba bidasanzwe rero wenda ibintu biba bisanzwe twe tukabigira ibidasanzwe nari nabikubwiye ko iminsi ibiri itari buze gushira ntakweretse akweretse uwo mwaryamanye akamutera inda usanze naryamanye na benshi se cyakora ni umusore mwiza uwo muntu se ko mbona namuzi umva nicyo kintu gitangaje ubundi se wambwira ko umuzi ahantu hakwiye foto ni izina ry'Imana ishobora byose wo mu ijuru ntabwo muntu muzi ni oya reka nkibwiriremo koga mwiza wikigora urahira wikigora ujye kunsobanura byinshi ndabizi ko n'ubundi ari icyo wari kumbwira ahubwo ikintu yibajije cyokora icyo nabonye byo udufaranga ashobora kuba dufite ariko wahisemo nari ngiye kuvuga umugabo wawe nabi mbabarire hari ushaka kubivuga vuga rwose ko oya nari ngiye kukubaza niba warabyishimiye rwose uryamana n'uriya type wawe mbona ureshya nk'impyiko y'ihene wowe se ureshya nk'inzira y'abagenzi wakoze iki nibura wamanuye imvura nicyo mbega wanjije ko ntacyo nakoze urinda usuzugura abandi batuka nubwo uriya muntu ntamuzi urinda umutuka wowe ureshya gutya wabikoze neza ukuntu hisi urakara bihise binyereka nyine ibyo wari uri kumbwira umva ariko reka nseke nkwemwebuke uyu muntu ni ubwa mbere mubonye umva ni ubwa mbere Faustin waraswase igihe kinini ahubwo ntago naswase igihe gito iyo mba naramenye ko naswase ubundi nakabaye nara umva ahantu wakwiye iyo foto rwose ahantu bakubeshye pe oya ubwo nibeshye yareshya gutyo nk'impyiko ngewe ndabigumana yareshya nk'iki ahubwo mbwira ubundi buriya ariko niko byari kuba ntago nari kubihindura icyabayeho gusa ni ukuntu wagiye kuryamana n'umuntu kandi uzi ko ufite undi mukunzi uwuhe mukunzi nari mfite ntabwo pe mukunzi nari mfite nari singo nari singo uwo naryamanye nawe wese ni uko nari mukunze kandi nari singo ntabwo wimatiriza kuba nari mfite umukunzi ibyo babyita guhatiriza warahatirije ndaguhakanira uranga urahatiriza ariko kuri njye numvaga ko ndi singo ariko ubundi fositeka nkubaza ubura ni imyaka nari mfite kuba naririnze nkavuga ngo sinakora iki n'iki ni uko nari mubi cyangwa ahubwo ngewe hari isezerano ryanjye nari mfite rero abasore isezerano ryarasohoye hari ngewe hari isezerano ryanjye ryo mu mutima nari mfite ryo kuba nzakunda umuntu mbega ryo guta umwanya w'umuntu zo kureka abatamwanya nyine bakawuta erega umuhungu cyangwa umukobwa abantu bose abwiye yego ntabwo ari bo abana nabo kandi mva sori ahantu hakwiye iyo foto waswase ongera ugende usubiremo urabona uwa nyawe kandi cy'imbabazi kayitinze aro bose komera ye ye nanjye ndaho none nk'ubwo nashakaga kukubwira ni izi ngizi ubu uzi ko inkuru yuko ari wowe wabyaje vuba
ntabwo ari twebwe twenyine tukiyiza ubwo nakumenyeshaga kugira ngo niyumva byagiye hanze utazagira ngo ngiye kongwe ngira amagambo ukaba utangira gushaka kunyirukana cyangwa se kumpeba amafaranga makeye. Ntabwo ari njye wabivuze ubu undi muntu ubizi Tirove yarangije kubimenyaga yabimenya ni ukuri kw'Imana ndakakura pe nese ndakubeshya yabimenye pe nande si vavase vava vava yabivuze ngo yabimubwiye nsigaye mbona ngo urukundo ngo rwarabaye urukundo ngo vava ngo umutima we ngo wari warabaye ngo nkibuye ngo none ngo waroroshye ngo wabaye ngo nk'amazi cyangwa se ngo nk'ipapa irikandika dore none ngo yaramukunze ngo arimo kubivuga ngo kugira ngo ngamwizere ngo yizere ko urukundo amukunda kuri koko ngo yumvishe ngo kumubwiza ukuri ngo muri byose ngo aribyo byamwereka yuko ngamukunda ngo kandi koko ngo yatangiye ngo kumukunda ariko bose nawe wakoze amakosa umbwiye oya bose reka mbikubwire reka uretse manze nkubwire ho gatoya kuba yarabivuze bwo yarabivuze ahubwo reka nanjye nkubwire wakoze ikosa wo gufata umuntu wo muri famiye yanyu urumva murumuna w'umugore wawe ukamutera inda wamara kumutera inda bose rwose nawe umva amakosa uba warakoze ntabwo nagushyigikira urabizi nubwo umemba ariko nyine hanyuma urangije kumutera inda mwene wanyu uramwigarama kumufasha birarorera ntongera no kumufasha bose kuki utamufashije ubu ibintu byari bikwiriye koko kugera ahangaha ahubwo icyana kubwira ko yavuze ko ubwo asoje kubibwira Tirove agiye no kubibwira noneho n'imiryango ngo n'imiryango igiye kubimenya ari ukuri ubwo urashaka icyo ukora oya ngo ntabwo akikwizera ngo yabonye utakimushaka ubwo ushaka kubigenza ibindi ntimuzabimbaze niwumva babivuze sawa rero reka nigire kwikarangira urabona unasoni reka mbwire cyangwa inzoga kimwe kitarenze bibiri cyangwa bitatu kurugutira amatwi yawe unyumve neza vuba nyuma yo kumbabaza ugashingura umutima wanjye naricaye ndatekereza ntekereza neza mfata umwanzuro neza kandi mwiza uranyumva neza umutwe nimurangira uretse funga umunwa wari uzi ko njye nawe dufite gahunda ndende sibyo kandi nari ndi hafi yo kukujyana hehe mu muryango nka perezida nk'umugore wanjye w'ejo hazaza si bikomeje ni ukuvuga ngo ubu nonaha nabisubitse gusa ndababaye meze nk'uwapfuye ihagaze n'ayo magambo wanyishe ahubwo sinzi ndi umurambo ugenda ikindi wahemukiye Beti ku rwego rwo hejuru ibyo akoze ni ibikorwa bya Sekibi urumva ikindi papa nasanze rero ntakwemera gufata inshingano zo kurerera umwana uyu mwana mbese zo kurerera Toni ntabwo Toni namurerera njyewe
kuko kuva kera hagati yanje na Tony ntabwo twigeze twumvikana ngo duhuze twararwanye twarahiganye urikumva ntabwo na Nesetira ugiye kunyangira umwana ntabwo umwana mwanze none ahubwo uwaguteye inda ni umukire afite amafaranga azamwitaho nase bisobanuye kungatiye urangatiye nawe yashoka kondera Tony sinamurerera si mubone ba ari umuntu warerera ariko ari nutarerera tubize ikibazo kimwe uranyanze mbimenye njenge nawe ndumva sinzi ntabwo wabimwe uyu musa karongo gatukura kirave rero ntabwo wahora umwana se ukomeje umwana ntacyaba afite pe wakwirengagiza ukibagirwa ibintu byose wanyuzemo n'uwo nguwo ariko ugafata umwana nk'uwawe amakimbirane yanjye na Tony urayazi sinshaka no kuyamenya rero niba udashaka kuyamenya reka gusesengura ibintu byinshi cyane hagati yanjye na Tony sibyo ndabisubiramo ntabwo Tony namurera umwana we kandi ahari bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya iryoshye isekeje yitwa ibanga ry'urugo karabaye kanyombya afashe nyirabuja ese iri banga kanyombya yuko yafashe nyirabuja sambana arakomeza kurisha urabona kubwira ngo nyongere umushahara ukanga hari ibintu by'ibanga ngufitiye by'amabanga ibanga rikomeye sana sana ri ibanga yaba we komeza wigendeje gutyo uragendera mu mamodoka uraryama ku buriri ugasinzira ukagona ejo bundi waje wagiye ukagira se nyine iryo banga nyine iryo banga kanyo ese iri hangana rya bijo bijana kanyombya ryo rirarangira gute uranyereke ndakwiriye ni nkuko ndagwandereke none ubu ngo rushe ngiye kudatabura ntago umunye kurikirana ifilme iri guce kuri YouTube channel yitwa Comedy Empire uwa mbere mu kuyireba kuko kanya tuvugana yahageze amaguru baragize imyumbati yete aga nahe sije wa mu wa mu buna mu nza tabara kanyombya kuzembuke arabata kanyombya aranyuruye